Ndagira ngo wumve amagambo y'ubwenge dutangiranye, wumve akantu ku kandi. If you are rejected, Ati niba watewe indobo, accept it. ujye ubyemera kandi ikindi ubyakire. If you are unloved, Ati niba udakunzwe, let it go. uzabireke bigende, let's go. Buriya nimba ari ikosa rya mbere utazigera ukora mu buzima bwawe, nuramuka ubwiye umuntu ko umukunda, ntuzigere na rimwe ukora ikosa ryo kumuhatira kuba wakundana nawe cyangwa se kuba wowe yagukunda. Ntuzigere ukora iryo kosa. Buriya ikintu cya mbere ugomba kumenya muri iyi si, buriya urukundo ntabwo urukundo baruhatiriza. Ubundi urukundo ni ikintu kizana hagati y'abantu bombi. Ntuzigere ugwa muri iryo kosa ryo kuba wahatira umuntu kuba yaza ngo mukundane. Icyo kintu ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe ugwa muri iryo kosa. Ndagira ngo kuva uyu munsi, bantu banjye, ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe uhatiriza urukundo. Ubundi urukundo ni ikintu kizana hagati y'abantu bombi, ntabwo urukundo baruhatiriza. Kujya uhatiriza umuntu ngo dukundane, nimba umuntu atagukunda, byihorere wikomereze. Nibyo, nimba umuntu umubwiye ko umukunda akagutera indobo, jya ubyemera kandi ubyakire, ukomeze ubuzima bwawe.